twari tubona mu minsi yatambutse abahanzi mu Rwanda ndetse n'abasitari batandukanye bakabuga bafite ibitaramo cyangwa se bagiye ahantu ukabona nk'umufana w'igihugu muri kuri stage. Biriya bintu ni ibintu byagiye biba mu myaka kuva 2015 kuzamuka kugera za 2019-2020 ariko imyaka ibaye ine yose tutarajya kubona igikorwa cyo cyo. Abibuka neza ariko uwitwa Mukunzi Yannick umukobwa w'umufana wa Rayon bishakiraga muri Rayon Sport. Umufana wa Rayon yariraga ahongura yicaye hasi baraza guhendahenda bati kuno kunda Yannick ari ibintu byabaye n'ibindi bindi nyine byabayeho. Abibuka bari bukaba The Ben ibyo byamubayeho nawe. Abibuka Meddy ugaheruka ubwo yazaga mu Rwanda yaje mu Rwanda kuri airport umukobwa rwose agwa igihumure bitewe na Meddy. Ako se ubungubu byagenze bite ngo utakiri kuwa Alpha? Byagenze bite ngo utakibona amafoto nk'ayo ngayo? Ni abasore tukigira mu Rwanda. Batureye ndi batureye nari akavideo kanditseho The Ben yatumye abahanzi ngo abandi simbizi nyaka ko impamvu ku bahanzi bana kera umuhanzi ntandi ari kumubona hari muri mu bitaramo. Bitaramo wagiye mu bitabiri. Rero akenshi nyereka ko ubu ngubu usigaye ukurikirana umuhanzi niba akoze igitaramo n'ahandi akabyakurira ukabikurikirana online niba ukabikurikirana ku ma YouTube ukabikurikirana ahandi hose abahanzi ubona ko bari update bakoresha mu social media neza urabona ko kubabona ntabwo ari ngombwa ngo ujye mu gitaramo. Kera rero wari ukunda umuhanzi ukunda indirimbo ni urugero ugasanga Meddy afite indirimbo nta video n'imwe afite cyase y'umufana yagiraga amahirwe akabona wa muntu akunda maze tusaba umuntu umaze nk'imyaka itandatu ukunda umuhanzi ukunda indirimbo ze ariko utarabona utaragira amahirwe yo guhura nawe utawenda utana accessing izo social media ngo uramubonaho ugasanga kenshi bajya nko mu bitaramo yageramo avati ugasanga nyine bimunaniye kubimanaging sinzi rero ubundi bakwakoga kenshi so rero ashaka kuba byaranahindutse avati birahinduka iterambere uko riza avati buriya nta byadanje umuntu akora ibintu birenze ariko ntabwo ari ngombwa ngo binteshe umutwe cyangwa se bitume ntumurongo dushyire niya yanike badushake niya yanike nayo iri munsi y'iyo ngiyo twereke nyine icyo ndi kwibaza ntabwo bagutuma umwana urukundo ni kivita gisazamani urukundo ntabwo yavuga ngo rugezeho ngo rujyane na bibiri na makumyabiri na kabiri ni urukundo ni ikintu gihora kiri cyo mwana urukundo rero ntabwo ruhindagurika mwana urukundo ni urukundo kakubwire kakubwire nk'ubu se abantu se ntibitabira ibitaramo barabyitabira baba birimo bakanishimira uwo muziki ariko ahubwo ushobora kuba ukuntu bakundaga abo bahanzi byarahindutse bati jyewe wenda ikigero nakundaga n'umuhanzi buriya nta byadanje ko nka mbere impamvu uvuga ko ibyo bintu nka mbere najyaga nganira nk'igitsina kobwa mu myaka yashize ntabwo yari azi gutandukanya niba akunda umuhanzi akunda umuziki we cyangwa niba akunda we ugasanga urukundo rw'ibihangano bye aruhuje nawe ku giti cye gusa rero ibyo bintu bikaba ari byatezaga ibibazo ariko ubu ngubu umuntu asigaye akunda umuhanzi akunda umuziki we adakunda ibindi bintu ariko kera kubitandukanya byaga ari ikibazo niba akunda n'urugero Meddy wasangagaho kuvuga ati Meddy afite indirimbo nziza kuvuga ati Meddy ameze neza asa neza ibi n'ibi n'ibi ugasanga gutandukanya ibikorwa bye nawe bwe ku giti cye ntabwo bikunda sevide yari kabayuze ko ndiba biri munsi y'iriya yandika si ubwo yasaha iriko ariko ibyo nkubwira nyine nkeka ko aricyo cyabitandukanyije ubu ngubu umuntu asiga akunda bati nkunda ibikorwa by'umuntu nkunda umuhanzi mwiza nkunda wenda nose ni ubushinjwe ko abafana bari ushatse kuvuga ko abafana b'icyo gihe barinjije nyine kuri iyo tariki batandukanye njye hari n'igihe byabona nkabona ko harimo n'ubujiji bwari burimo rimwe na rimwe n'imyumvire nyine nayo irahinduka ariko nyine tuzaba tuzi no kuri sosi ntabwo yari mu Rwanda tuzaba tuvuye mu Banyarwanda gusa tujya tubona abantu baguha bitewe n'uko bahari sitayirisi tubona abantu baguha kuri sitayirisi bitewe n'aba n'icyo kintu nyine n'aba Drake sibyo ntabwo ari byiza siko nsengeye siko byumva kuko ngira nyine ni angire ni kizwi kuko nose ibyo banza kubaza ngo sibyo turi kumuhanzi noneho nose nk'uwaguriye Yannick n'uko n'abandi batari kuyishyiraho imanzi bayo bose si byo nk'uwaguriraga Yannick ko Yannick atari umuhanzi ko atakundaga indirimbo ziwe yaga warikira akundaga imikinire ye ikunda ko ari umukinnyi mwiza ntiyari umukinnyi mwiza si yongeye ugiye gukina ukaba nk'icyo kintu kuki se kuki atakunze undi mukinnyi wicara utajya mu kibuga nose Yannick yari gusa izamu yari imboka atarabamuha yari kinagamo hagati akina neza
ahubwo kumenya gutandukana ibyo bintu bibiri. Rega umuntu akunda umuntu yabonye, urumva? Cyayumvise. Ushobora kuba akunda nika kina neza akabata ariko umukobwa akabwira urabaza bati nika nyuma yo gukina aho nasa neza. Rega ibyo bintu ariko se wowe kubyirengagiza ntuhura nabyo wowe. Nta muntu murahura akaba ati gihewe amosi ndagukunda rwose ngukunda ugasanga ntari kutandukanya ibyo ukora nawe ubwe ku giti cyawe. Ibyo ndabyumva agereje akibanga raho umuntu bita ndumva akunda ibyo nkora n'umuntu mbona mu kazi urumva nyibita ndumva akunda ibyo nkora ngiye bitandukanyiriza ko nyine sinzi neza ko anzi kuri flash byari ukuntu byari bankundamo kose akunda akazi kanjye cyangwa akunda ibyo nkora sibyo hari umuntu rero ubundi mu rusengero namwe nkora gukunda navuga ati sindi umuramyi sindi umucuranzi byari ukunda nkunda nyine nkanjye nyine tumwamose nyine bisanzwe nyine tu urukundo rwo narwo umvu rwaje ako niba uvuga ngo ukunda muhanzi ukunda Medina The Ben ako turi kujya ukunda umuntu ukunda uwa ukunda uvuga ngo rudine ruri dipa nyine wari ukunda uvuga nyine ukunda nyine mu rwango ndari hanze ya televiziyo ariko ukunda rushingiye kuko nyine urumva hari ibihe twagiranye urumva hari feelings twasharinze urumva wanduje twaganira wiki yako se sti umbonye kuri stage ndaririmbye ndirimbye ndere ndi batabe nango wera ngese nibyo ndo ni The Ben sibyo ndo twabatwetse video ndo bagira ndasubirizaho sibyo vote se nibyo umwana sa gena bivuze navuze muri izo nzira byiri ashaka kuba icyo kibazo wenda kutamya gutandukanya ibyo umuhanzi akora cyase nawe ubwe ku giti cye cyangwa se kuba iterambere ryaraje twa accessing abahanzi bo mubona mu buryo bworoshye wa mu bakabona ngo ubukana mwandikira mukavugana bikaba ibyo bintu byose bigera bikagabanya cya kintu cyo kuvuga ngo mbonye umuhanzi ndatunguwe ntaye umutwe cyase hari ukundi kuntu niyumvise wene icyo kintu kaba ari cyo nkeka ko cyabigabanyije ubwo nibyi sibyishimo mu bwoko kuko akenshi wasanga ari nk'umufana umwe ndumva mu gitaramo ariko akaba cyangwa se babiri akaboneka rero akeneye ko stade yose ikubita hasi yose ngo hehe hazo birase zeze gupakira abantu aho yemeze ko se bitenewe sibyo urukundo rw'umufana nyine n'uwo naba rwose n'abagosha kuva nyine abo bantu rero uko babaga ari nabake sha kuba bagabanuka biroroshye birashoboka pe ariko n'ose ubu ngubu n'ese urabyumva ubanje nabyo mbyumva ntakuro byo byose cyumva cyose cyinurahe si igihombo kuba hanze nanone ariko kera kintu cyo ni cyiza ku muhanzi wenda yabafasha utwa duhighlights igafata utwa tuvideo cyo ni hanze tumva se cyari bako go iyo umuntu aguye gutyo uwo mwumwe mu babashije kugira aho ngaho hari abandi benshi mwabo ngaho batabashe kuhagera bivuga ko ni very hard fans bayo kuvuga ko ibikorwa bya wari umufana wa sub gabiri we sub kuko yagiye bivuga ko cyangwa fara bijya usiri mu fana ushaka kuza muri stage akumara ashaka kukureba ashaka kwimbira DJ Chuanze ndirimbo gusa mu gikari muhanzi yahageze sinabyo bigatuma tubona ko abanzo mu Rwanda bamwe batangiye gufekinga imibare ku ma YouTube ko neza abantu barebaga indirimbo zabo no kugera ibihangano byabo already bamaze batakira interested wowe wasanga ko umukinnyi wa filime ugasanga akanyombye arusha abafana umuhanzi gute njye bibona twebwe twigeze kujya amahirwe nyana akanyombye ahantu runaka muri Bugesera ariko twita hagombye kwereka imbaga za polisi haraje bimena ku modoka bibazo biravuka ukora uretse ashaka gukura ipantaro uretse ashaka gukura iki kuri kanyombe bavuga ati ewe ukavuga se ko muziki uri gusubira inyuma se ngubu ahubwo abahanzi bacu bashobora kuba ari ukuntu buki ubu yesi nibwo akwasubira inyuma kugira ngo bakora ko bikuba byari inyuma uburyo ibyo kugira ngo amafaranga uvuga ngo urukundo rw'abafana ku bahanzi abahanzi bo wagize muri kugira ngo rutakare bitewe no kuki abahanzi bo ntabwo bigeze bamenya standard yabo bamenye ukipinga icyo kimwe n'iki privacy yabo ku banyarwanda si byaje ku bafana babo ibyo bitaramo by'ubuntu bakorera mu ntara ibyo bitaramo by'ubuntu bakorera mu tubari ibyo bintu kandi byari kubona byagiye bakera byabagaho atangara imwe mu makampani z'itumanaho zitwara abahanzi mu ntara n'ubundi ugasanga iby'ubuntu ugasanga wenda guma ikata mu ntara hose kandi ugasanga iby'ubuntu ntibyabagaho se ntibyabagaho rero njyewe ntabwo numva ko ntabwo mbifata gutyo sinumva ko n'ibi bitaramo byabo byitabirwa ntabwo numva ko urukundo rwose kuko byagiye bibaho saba ko gatava w'abaturage gusa nakoga abasirimu nyuma nakoye n'abanyamujyi oya n'abanyamujyi byabaga n'abanyamujyi uko nta muri ko wo mu ahubwo ibyo bintu twabonye mu mujyi ntitwabonye mu ntara ntabyo tuzi mu ntara nyine muri Kigali so man ibyo bintu yaguye kubyumva so abahanzi njye mbibona ari hantu byo bikunda kubaho urumva nyine ukabona nyine umuhanzi wakoze guca no ku muntu gutya akunda umuhanzi bya danje ese akajya muri akamukugezeje akagukwaya na mukora wo cyane ariko mbere ngo wamuzi neza kuri ibintu mu style ukijya mu bantu bacyo kwizuraho ikibazo kivuke ubwo se abahanzi bivuga ngo barategura ngo bateguye ngo ibintu byose bateguye ngo bateguye abafana ngo bategure iki kuki badategura nabo kantu nose banze ngo azakurikira aho ngaho oyi bategura abantu bose bikubita hasi ushaka kwikunda hasi ukaba uwaguye bakakunyura hejuru urumva iyo kibazo fite rwose okay
ubundi biri ubundi mu mibiri n'ishombe z'ubundi byari bikenewe ubundi ekarakano yari mari cy'abahanzi yatuba ko muhanza kwa yumva ko ari wa muntu fite abantu bankunda byanya byo fite abantu bagwa hanze nyine bashaka kuba burumuka ku bwanje anyway ntabwo ari ibintu rimbe yaguhanira nawe ngo abantu baguzumuka kubera wowe sibyo si ikosa ryawe ariko rero nimaze uvuga ko abahanzi ikintu kandi byose hacyo bakwa mu mugere wa cyubaka ihubwo ako tutavuze no kuba ari abagwa muri rusange mbere reka abantu bakoshe muri rusange nyine muri gitaga muri rusange sibyo ntabwo mfatiwe kuri wari abagwa muri rusange urukundo rw'abahanzi cyase umufana biratandukana no mbere hari umufana wa nyawe bivuga ati giye nkunda Meddy ndabyibuka kera turabana aho bazavana ati bamwe bakunda Meddy abandi The Ben ugasanga ukunda The Ben yasohora indirimbo mbi ukayiburana ukayihagararaho ukunda Meddy bikaba ibyo ngibyo byabaga abafana ba nyabo agukunda bya nyabyo nizuganirizwa n'umukiti wa Fuad urihangana ndi ndo kwatura ndo kwa Fuad ndi kumwe n'abitwa ba Tom Close ndi kumwe n'abandi batatu bambuye bo Alex na bantu kuja n'abandi benshi kwatura n'abenshi tugurira ahantu kuri hotel imwe Fuad bavo ari ibutari ngo murizo kuvuga Tom Close nabi ajya kumuhinga twe twaya dufata ndabyibuka kuri Chris Brown na Asha kuko dufite abashuti bamwe bafanaga Asha bande ari Chris Brown tukaburana umunsi wose tuvuga ati uyu nguyu yararenze ugasaba ibyo bintu urumva biteje ikibazo so urukundo rero urukundo kuba rw'ubu ngubu abantu barimo rakunda umuziki kurusha umuhanzi ku giti cye kera umuntu yabaga akunda ati giye nkunda Meddy yasohora indirimbo atayisohora giye nkunda uwo muhanzi ukaba uri ibyo bintu ukabikurana ari ibyo bintu ubu ngubu rero umuntu asiga akunda indirimbo zizasohotse niyo mpamvu nkeka ko binagabanuka cyane hari icyo umuhanzi yakora se basohora urukundo ugiye rugaruke byagorana ko ubu ngubu turi kujyana n'igihe ku munsi arasohoka indirimbo zirenga icumi urumva mu cyumweru arasohoka indirimbo zirenga icumi ku bakinnyi ba filime ku bakinnyi basanzwe b'umupira nabyo ntibigihari reka nkwereke urugero urwego wa football rero rugenda rumanuka n'ikindi cya kabiri abantu se byatewe n'icyo ubundi kuri football football byo bishyoza wenda izo kipe ntizigiye gutwara ibikombe muri iyo minsi nkuko nka Yannick yakinaga icyo ni Rayon yakiniragara ntabwo iheruka igikombe asa ariyo mpamvu bano bati nta bakinnyi nk'abo ngabo batwara ibikombe bahari ariyo mpamvu se Yannick bamukunda ngo yari mwiza cyangwa bakungiraga romba ndetse n'asoza kuri ikintu cya nyuma turabaho ikintu cya ikibazo byamaze guteza n'amaze kubona nzi umukobwa rumva nzi umukobwa yajyaga areba Rayon Sport yakinnye akabaza Yannick yakinnye niba atarimo reka ntabwo nkeneye n'aho amakuru ikibazo byamaze guteza ibi bintu tunasoza wenda yateje ikibazo cy'uko kino gihe usanga abahanzi b'ubu ngubu cyangwa se n'abantu batoye ntabwo bakigira rorumodo y'abantu b'ubu ngubu abamaze gufata abarorumodo bafatiye ku ba kera cyane byararangiye urumva bizaragwa ko babahanye jenerasiyo nshyashya arimo ari abahanzi bari abakinnyi niba ari ku banyamakuru hari uzadufataho abarorumodo babo kuko baravuga ati rorumodo bari bari abo hambere bavuga ngo sindamenyetse wenda tuzashaka abantu babibamo si byo cyane abo bahanzi byagiye bibaho cyangwa se n'abakinnyi byagiye bibaho batubwira impamvu yabiteraga wenda ko bo bajyaganaga n'umufana wenda byanabaye akamusobanura ku byagenze ariko byatumye n'ishyira ko rorumodo wanjye ni uyu nguyu ibintu biri kugenda binacika kubera impamvu se ama uzi ko kera umuntu yabonaga umukinnyi ari uko agiye kuri stade none watubanye muri geto urumva uzi ko umukinnyi imodoka yamufataga mu rugo urumva ikamujyana ku myitozo ikamugarura urumva ugasanga umaze utagiye ku mukino ntubonye umukinnyi ariko ubu ngubu muracata kuri Instagram muracata ahantu hose mugahana na nimero urumva ahantu bigeze ukarasura so ikibazo ni ikibazo cyumvikanye reka tubashimire bose bari muri icyo kiganiro gusa tuzashaka bamwe mu bakinnyi byabayeho cyangwa se bahanzi byabayeho cyangwa se umufana byabayeho atubwire ukuntu abayiyumva tuge cyabiteraga bashimire tubonye muri kino cy'umweru turacyafite uyu munsi w'ejo kwa gatanu usoza icyumweru neza tubashimire kuri izina twabanyemo nshimire rupfa cyane wakoze nawakoze nshimire mwambaye yakoze cyane nshimire n'abanyarwanda mu kudukurikira muherereye mu bezi kugira umunsi mwiza cyane wo kwibohora.